Pepu pepu. Niryo jya bamusiga. Uyu mwana wifuje ko tumwereka umuntu umwangiza kugira ngo niba ngombwa tumuhe n'igihano. Hejya ajye. Ongera ucemo inshuro gatatu. Ubonye iki? Mana we! Ndapfuye! Ntabwo ari stress yose. Ngwino urebe. Wangi? Mu mbaraga dukoresha twe tuvura, twereka umuntu nyiri ikibazo. Keretse nawe ari wowe waje urwaye twamukwereka, ari wowe nawe waje urwaye twamukwereka. Ni muganga Omusuma. Banyarwanda, banyarwandakazi, twarababwiye ntimwumva kabisa. Uyu duhora tubivuga, uyu ni muganga wa mbere. Ngiye bakoze ibintu ndumirwa, bakubisishije umuntu inkuba. Burya bya bintu by'abapfumu bibaho, bibaho. Dore umuganga w'umupfumu ibyo akoreye umurozi. Mana we! Wewe ufite ikibazo, hamagara izi nimero kabisa bagufashe, barakunyuza inyatsi, ibitamikana, ibiteganya. Uyu ni muganga wa mbere. Umurozi yakuroze aramufata akamukubitisha inguru, kumureba akamurebera mu basi. Mana we! Ndumiwe, byantangaje, nahise ngira n'ubwoba. Kurikirana video yose urebe, wibuke gukora subscribe ku Buvuzi Gakondo Entertainment, kuko nta handi hantu h'igisubizo cy'ubuvuzi bwawe. Indwara zidakira zose niho uzasanga bazivura honyine. Mwiriwe, mwiriwe neza. Yego. Muraho, muraho. Hano niho kwa Umusika? Yego. Amakuru yanjye ni meza, ariko ni meza ku bw'ubuzima. Naje hano, naje nzanye umurwayi hano kubera ko arwaye. Uri kumubona hariya haryamye, ababara mu nda, inda yarabyimbye ku buryo mbese Muganga yabonetse. aba Ndinda gato. inda yigiye imbere, ameze nk'utwite kandi nta mwana urimo. Ubwo no kuribwa akarara aribwa, akirirwa aribwa. Mwaramufuje n'ubundi biranga? No kwa muganga twagiye biranga. Nta kintu bamumariye? Ntacyo bamumariye. Mukeka ko arwaye iki ubwo? Tugutekereza ko hari abanzi bamugiriye nabi. Sawa, urakoze cyane, kanjye kureba muganga. Urakoze. Nyuma y'akanya dutegereje, muganga yemeye ko tuvugana, nubwo aduhaye umwanya muto. Reka tugerageze kuganira nawe, turebe ko hari ibyo yadutangariza ku byo twaje kumubaza uyu munsi. Pepu pepu. Karibu, ni karibu. Yego, ni twebwe twaba tuje kubareba. Kuganira nanjye muganga. Abantu bazakura bakire ngo niba bafite no bafite uburenganzira. Hirya bamusiga. Hirya bamusiga bose kubageza hano kubaha uburenganzira. Hirya baha uburenganzira. Murabemereye. Reka tube karibu no murakoze data. Mwakwita uburenganzira mukatubwira icyo bugera, wenda usobanuze kuri ngiyo warubajije, tubanza tukabaza abakuru, tubabaze. Nta kibazo. Nta kibazo. Reka banze ngeke icumu ryanjye, ubundi tubaze abakuru turebe ko bemera kugusobanurira. Ejya jya musika, umwuzukuru wawe ashaka kumenya ni ibikoresho dukoresha uko bikora. Yejya umwuzukuru waje atugana, adusuye, ngo baje baturutse ahantu kure cyane, ngo basobanurirwe uburyo dukora. Ntukanga abuzukuru, jya ntugire ubwoba. Izi ni imbaraga z'abakuru. Wanjye ubwo ntabwo wabyumva, ndagusobanurira. Ko twe dufite uburyo tuvugana. Ibikoresho, iri ni ihembe dukoresha, iri naryo ni ihembe dukoresha. Ibikoresho bindi bitandukanye, keretse ngiye, urabona ni byinshi cyane, keretse ngiye gusobanura buri kimwe cyose uko dukoresha. Iki ni igicumbi cy'ababyeyi, iki ni igicumbi cy'ababyeyi cy'amahembe yacu dukoresha. Urabona ko dufite amahembe arindwi, dufite imbaraga z'amahembe arindwi. Nyeretse. Nshaka kumukwereka. Nimukwereka uramuha n'igihano? Icyo ushaka kumuhanaza, umuretse nkamuvura utamuhannye byagutwara iki? None ko yazongera akamugirira nabi. Turanamutsirika, turamuvura, mwereke n'umuroga tunamutsirike ku buryo atazongera kurogwa. None se yazagira n'abandi nabi? Tuba dukora ibyo ngibyo, bene turabivugana. Ya mazi mwayazanye? Twayazanye. Geza hino yobase. Gurutse umurwayi wawe, mukecuru. Yamagurutse neza witonze. Ese ubundi mwamuzanye mute ko mbona ananiwe cyane? Twaje tumuretse mu ngo. Umva mama. Aya mazi urayareba? Wowe muri aya mazi tugiye kubaza abakurambere bahita bakwereka umuntu ukwangiza. Izuba ryonyikoreye, ndarembye rwose. Reka rero tubaze abakurambere. Rero jya bamusiga. Uyu mwana wifuje ko tumwereka umuntu umwangiza kugira ngo niba ngombwa tumuhe n'igihano. Ejya ajya. Wangi? Murakoze databuja. Mama, igira hino urebe muri aya mazi. Nama ugire hino. Urabonamo iki? Nta kintu mbonamo. Nta kintu urebamo? Ongera urebe neza. Nta kintu kirimo rwose. Nta kintu kirimo. Ntacyo ureba? Nciramo. Ongera uciremo. Bimaze guciramo kabiri. Ongera uciremo inshuro gatatu. Ubonye iki? Mana we! Ndapfuye! Ndabona ngo ni sipesiyoza. Ngwino urebe. Ngwino urebe ni sipesiyoza we, ngwino urebe. Yo, ariko mana, nta n'uwamukekaga ni ukuri. Sipesiyoza wampoye iki, nawe wangize utyo koko? Ko njye nta kintu ndi kubona. Yego, nta kintu ureba. Ubundi mu mbaraga dukoresha twe tuvura, twereka umuntu nyiri ikibazo. Keretse nawe ari wowe waje urwaye twamukwereka, ari wowe nawe waje urwaye twamukwereka, ari wowe waje urwaye, kuko uyu nguyu imiti niwe igenewe, niyo muntu tumweretse niwe wamwangije. Mwese amakuru utangaye, uyu muntu ubonye umuzi? Ndeka, ndamuzi rwose, n'umugore duturanye ndamuzi, sinakeka ko ariwe wankorera ibintu nk'ibi ngibi. Uramuzi? Ndamuzi. None ubwo wifuza ari igihano wafuza ko twamuha? Igihano nifuza ni uko mwamunyicira. Ushaka ko tumwica? Munyicire rwose. Kubera ushaka ko tumwicaza? Munyinyicire kuko nanjye nicyo yashatse, ibyo yanyifurije. None tubikora uratanga ikiru cy'abakurambere? Ni mwe muri bukinshi ikiru natanga. None mama, ubundi mwazanye umurwayi, buri tumara kumuvura mwahita mutaha nonaha cyangwa Ari bukire twatamuka duha imiti. Niko mukwifuza igihano se, mwari ko kwifuza igihano tugitange nta kibazo? Mugitange nta kibazo. Mama, urumva umeze ute? Njyewe nafashwe n'uburwayi, mfatwa mbyimba inda, murabona uko inda yanjye ingana, kandi si ugutwita. Bimaranye amezi 6, ntaho ntivuje, ntaho ntageze, ariko hose byaranze.